Wakana utangiye kumenyera, urabona angana n'igiti njyewe gishaje. Mva bro, nawe urabona ungana gutya, mbega bro wanjye ngo se ni wese. Umva wa mwana we, mbari kabiri wagiye mu nzu, mvuze ngo Umva bro, nushaka ubare n'icumi, wowe se wankubi, nushake wowe se kutankanga. Ariko wa mwana, amagambo uvuga uyakura he? Sha, ubu uretse ndagufatira umwanzuro. Umva bro, nawe ra nutarakanka n'isazi, sha wowe ntabwo wankanga, sha wowe ntabwo wankanga, sha wowe ukangwa n'imbeba. Ariko dushimiye ntoboye by'indege, ibyo kurya byanjye nkabibura, gusa wowe wabiriye. Ariko wa mwana, urabona ngana nawe? Hoshi igenda, njye ntabwo nariye ibiryo byawe. Umva wa mwana, hoshi igenda, genda. Urabona ukuntu uri kwivugisha di nkaho utabiriye, di bubibwire papa wowe sha, urabona ukuntu uri kwivugisha sha. Wa mwana we, dupanga, ariko ntuze kundeba kuko papa yanyica, papa yanyica, urumva? Va dupanga, va dupanga kuko papa yanyica, agushangize sha. Va dupanga, ndakugurira biswi, ariko ntuze kundega, sibyo? Ceceka, sibyo? Ndi bukugurire biswi, sibyo? Ariko ceceka. Aha, none se wumva atari wowe wabiriye? Ubwo ndi bubibwire papa. Ariko se sinakubwiye ko atari njye wabiriye? Wibwire papa, ntabwo ari njye wabiriye. Do, ni ukuri ntabwo ari njye wabiriye. Wowe uceceke, sibyo? Yego. Kora subscribe kuri Dushimento, jya udukurikirana umunsi ku munsi. Twibutse ko uzajya ubona comedy zacu kuri iyi channel. Kora subscribe kuri Dushimento.